Nkuko muri kubibona turi kuri Precision TV turi kumwe n'umutumirwa muri aka kanya ni Precision Lifetime Show muri kumwe na Desire mu kiganiro cya Gospel noneho uyu munsi ntabwo turi buryo mu bintu birebire cyane turi kumwe n'umusore ahangaha aratangira twibwira abwira n'abakurikiye Precision TV amazina banyita Munyamfasha Drac nkaba ngezanga Osini Vuba nahageze tariki 13 ari Shege. All right, hari kuwa kane ku bantu batamenyereye icyongereza igifaransa hari kuwa kane nibwo yageze hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turakwakiriye rero kandi tuguhaye ikaze muri Amerika. All right, tuguhaye ikaze nanone hano muri Precision TV. Hanyuma wenda ikibazo cya mbere nshaka kukubaza Shadrack. Turazi twagumye twumva yuko wari umuyobozi wa korali Dukumbuye Ijuru. Ese iyo korali yavutse ryari, korite mwakoraga mute, ibarizwa hehe? Ukabwira wenda abadukurikiye kugira ngo tumenye neza iyo korali. Murakoze cyane. Muri make nababwira amateka ya korali Dukumbuye Ijuru. Korali Dukumbuye Ijuru ni korali yatangiye mu mwaka w'igihumbi 1998. Yani korali itangiriye ibyumba mu nkambi aho baje kwihuza urubyiruko kuza kwihuza rukora korale. Korale itangira ikora umurimo w'Imana ivuga ubutumwa ahantu hegereye aho ibarizwa ndetse n'ahegereye ku nkengero. Byaje kwagura amarembo abantu bazamo bashaka abandi bagenda bitewe n'ubuzima, ariko yaje kuza gukomera aho byaje kwaguka imbibi ikajya ikora n'ubutumwa mu Rwanda mu turere twose dutandukanye. Nk'uko nari ndi gukomeza mbabwira amateka yaranze korali Dukumbuye Ijuru ko yagiye ikora umurimo, nari ngeze aho korali Dukumbuye Ijuru yaje kwagura umurimo ndetse ikora umurimo ukomeye cyane mu turere twose tugize u Rwanda, aho yagiye igira amasorti akomeye ikaririmbana n'amakorali akomeye. Babona bitahagarira aho ngaho baje gukora audio. Nk'uko nababwiye yaje gusohoka mu mwaka w'ibihumbi 2005 baza gukora audio ya kabiri na DVD yasohotse mu mwaka w'ibihumbi 2010. Baje gukora audio volume ya gatatu yaje gusohoka mu mwaka w'ibihumbi 2013. Umwaka uherutse wa 2016 baherutse gukora audio volume ya kane. Ubu ngubu ibikorwa birakomeje, barimo gutegura audio volume ya gatanu ndetse na DVD volume ya kabiri. Oya, wenda icyo cyari ikibazo nareba ukubaze, ariko urumva ko korali Dukumbuye Ijuru ni korali ikomeye cyane kandi ni strong, kandi numva ifite amateka akomeye cyane nk'uko tubyumvishije cyane. Ni byiza cyane. Hanyuma wowe wenda ushobora kuba wari perezida yari umuyobozi w'iyi korali, hanyuma Shadrack ubu ngubu wari umuyobozi ukaba noneho urabataye uje hano muri Amerika. Ese ubasigiye nde? Ufite izihe ngamba noneho kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze ukore nta kibazo kihabaye? Murakoze cyane. Mu by'ukuri mvuyeho n'ubundi nari umuyobozi kuko nari maze kuyobora imyaka igera kuri ine. Ubu ngubu nkaba navuyeyo nsiga ngamije ni umuntu w'impamvu ya fondateri wakoreye urumva nta kibazo izamugira nazagerageza gukorana n'inzego zose kuko ikora yagutse ifite abantu babarizwa ibyumba ikagira n'abandi babarizwa hanze za Kigali na za Ruhengeri ndetse n'ababarizwa muri Amerika. Nkaba nishimiye mu by'ukuri kuko nageze aha ngaha nsanga abantu tuzafatanya umurimo ndetse bakamfasha no kugera ku ntego. All right, nabibonye cyane muri iriya korali mwarimo mwakozemo n'imyitozo niko nabyita. Ku giti cyawe byaguhaye iyihe sura noneho kuba wisanze noneho muri bagenzi bawe mugiye gufatanya umurimo w'Imana? Murakoze cyane. Mu by'ukuri mfite impungenge zo kumva ko nakora umurimo wanjye ugasanga aho ntangiye, ariko mu by'ukuri ikintu cyaje kunezeza ni uko nashanze Dukumbuye Ijuru muri Austin ikomeye kandi ifite imbaraga kandi itangiye mu gihe gito. Ngiye niteguye gukorana na Dukumbuye Ijuru kandi nabonye baririmba neza, amajwi ameze neza, nzakorana nabo noneho ntabwo tuzibagirwa n'aho twaturutse. Alright, uyu nguyu ni Shadrack cyangwa se Munyamfura wa ni perezida wa korali Dukumbuye Ijuru Family Choir, right? Alright. Ni byiza cyane rero ushobora no gukurikirana nanone ibiganiro byacu bigiye bitandukanye kuri Precision TV. Wandikamo Precision TV gusa kuri YouTube ukabona ibiganiro byose twagiye tugira. Shadrack rero wenda ikibazo cya nyuma wenda nshaka kukubaza ni uwuhe butumwa wenda ushobora guhereza bagenzi bawe wasize n'aba ngaba usanze hano kugira ngo umurimo w'Imana ugire ingufu? Murakoze cyane. Mu by'ukuri ubutumwa natanga kamere kuri bagenzi bange nasize, mu by'ukuri twababizeza yuko umuryango uri aha ngaha Dukumbuye Ijuru
witeguye gukorana n'umuryango wadukunze uribyumva kuko nasanze ari abantu bafite imbaraga kandi bakora ibikorwa byose byakorewe kugeza bazabigiramo uruhare kandi nabonizeye ko n'ubundi bazagira icyo babafasha kugira ngo ubundi batere imbere nta hantu ukora leta yose. All right, turabyizeye kandi tuzabafasha mu by'ukuri ikorane ndayikunda muri kazi cyane ikunda ni ukuvuga ngo nakorane yahangana naho umukora urumva ijana na mwayicuruje ikorane yahangana nayo niteguye imbaraga natangaga umwete umwanya natangaga n'umukwezi ku ijuru niteguye kubutanga muri korari yahanga ya muri posting kuko impano yanjye ntabwo igomba guhagarara ahubwo ngize amahirwe kuko igiye gukomera ahanga muri korari ya Austin. Urakoze cyane rero Shadraka, niwe twari kumwe hano muri Precision Lifetime, turabakunda cyane rero. Uyu ni Shadraka. Shadraka, wenda sinzi mbere y'uko dusoza niba hari umuntu umwe babiri cyangwa batatu wumva wasuhuza kuri Precision TV bagukurikirana, dufite abakunzi benshi cyane barimo badukurikirana. Murakoze cyane mu by'ukuri, reka nyemereye basi nongera nk'abandi babiri. Nta kibazo, nta kibazo. Umuntu wa mbere ndusuhuze ndasuhuza umuyobozi wansimbuye ariwe Ngamije Ezro, umuyobozi mwiza cyane. Ubundi ngasuhuza umuntu ushinzwe umutungo w'u Rwanda ku ijuru ibihe byose ariwe Twizere Juste Magege. Nibuka n'undi muntu mwasuhuza ni Gasabato ushinzwe ibintu bya communication uhuza korale yo kuri tele ndetse n'abandi barindwi banyuzemo ndetse n'abamambure. Nasoreza ku muntu ushinzwe disipurine bamwitwa Byiringiro Pacifique, ngira ngo uramuzi umusore uririmba neza cyane. Nasoreza ku mutoza Rukundo rwose nawe ufasha korale ku giti cyose. Bose ni benshi nabavuga mu mazina ariko by'ukuri reka nsoreza abarizwa igihembe bose ndabasubije muri rusange. All right, nanjye rero reka nsuhuze korale dukumva ijuru kandi wenda very soon, I don't know, nshaka kubonana live face to face. Turabakunda cyane korale dukumva ijuru ya hano muri Austin nayo yatanze rwose ntakivuga ati turabakunda cyane. Nakagaruka rero ni kuri Precision TV, twari kumwe n'umugaga wacu rwose perezida wa korari adukunda ijuru atuguhaye ikaze muri Amerika no hano muri Austin muri rusange. Murakoze cyane. Murakoze cyane, niteguye ko muzamenyereza nanjye nagera. All right, of course. Ya nkuko mubibona rero aba abasore rwose n'abasore tugaragara neza cyane muri video muri kureba indi groupe bita dukunda ijuru Austin Texas. Nkuko mubabona rero barakeye cyane, dufitemo abantu b'inararibonye. Nkuko mubibona hano harimo umusore Shadraka, hakabamo uriya musore bakunda nde Baraka. Baraka ni umuririmbyi mwiza cyane. Dufitemo abakobwa nkuko muri kubibona hano, dufitemo Baraka uherutse kuza vuba cyane. Ntabwo nimenyereye izina rye, wenda muraza kubabarira. Shadraka, atuguhaye ikaze muri korali dukunda ijuru ya Austin rero. All right. Sinzi wenda uko wabibonye, watwakiriye bwa mbere muri repetition, wowe ku giti cyawe wabibonye gute, cyangwa se urumva bimeze gute cyangwa ku giti? Nanezerewe cyane kuba nasanga umuryango nibazaga aho ngiye ngo kuri impano yanjye izicara kuko Baraka yagombye kurangiza umwaka ataririmba, umva birambabaje. Ariko mu by'ukuri kuba nasanze umwari yiyoganije korari ikomeye ifite amajwi akomeye, njye mbona bigiye mu maze n'amajwi mufite ntabwo bijyanye, amajwi ari hejuru igiye mu maze. Kuko narekeye nikimara kugenda uzaba ari imbyi bakomeye kandi imana izakumenya. Gerageza gukora cyane kugira ngo dukomeze dufite perezidante wacu hano nk'uko mumubona, nawe ashobora kutwibwira akibwira abakurikiye Precision TV muri Precision Lifetime, watangira wibwira abadukurikiye. Izina ryanjye Mutesi Chantal. Uyu munsi twishimye cyane, yari iminsi myinshi tumaze muri Austin, ntabwo tumaze muri Amerika. Reka mbe nicaye iruhande rwawe. Baga dutekereza ukuntu twakora korali, tukumva twayikora, ubundi tugacika intege, ariko ubu ngubu turi gushima Imana ko tumaze kwiyoruganiza. Korali imeze neza, repetisiyo iragenda, twiteguye no kuririmba ku isabato. Mbega umurimo w'Imana tuwurimo neza. Praise the Lord. Turi mu ruhande rwe, murahabona umusore usanzwe umenyerewe muri korali dukumba ijuru, aririmba ijwi ryiza cyane, nta nubwo ushobora kwibwira abakurikiye Precision TV nanone nawe kugira bakumenye byimazeyo. Nanjye banyita Baraka Jabani, nkaba ndirimba muri korali dukumba ijuru kabisa. Uyu murimo dukora witondere ukomeye cyane, umwana Satani arawuzima.
icyo nabisaba n'ubuga cyiki intege tugakomeza tukaririmba tugaragerana ku Amen. Ari twiteguye gufatanya n'abari mu Rwanda rwose tuzavugana tuzaramba kuko kandi ndabona ibintu bimeze neza. Hejuru gatoya dufite wenda twavuga ko ari umusobanuzi wacu cyangwa se agerageza guhindura indirimbo mu Cyongereza kuko abo turirimbana nawe abenshi bavuga ururimi rw'Icyongereza. Uriya musore mureba ku ruhande gatoya batangira yibwire wenda bakurikiye Precision TV ariko kagerageza akavuga cyane kuko kamera nayo iri kure sinzi ko iri bubashe gukurura ijwi ryawe. Nanjye nitwa Rafiki Nibizi nkaba ndumwe muri aba bari bawubwira. Alright, noneho tugiye gutangira buri wese yibwira abadukurikiye hanyuma dusoze. Aratangira wenda yibwire amazina n'ijwi aririmba hanyuma dusoze ikiganiro tugiranye ko ntabwo dufite umwanya mwinshi uhagije. Duhere hariya ibumoso kuri uriya mukobwa turimo tureba hariya ku ruhande. Alright, ashobora kuba ativuze ariko ntacyo wakomerezaho. Okay, njye banyita Baraka Chavani. All right. Nijwi wenda nzaryiga sinzi. Nanjye nitwa Arto. Alright. Amen. Nanjye nitwa Alright. Kodina nimba soprano nawe. Amen. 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 Amen
Jesus.